Uri Imana yo kwiringirwa, uri Imana yo kwizerwa, icyubahiro ni icyawe. Gushimiye ubuntu bwawe bwinshi, gushimiye imbabazi zawe. Urakomeye kandi urahambaye. Kugira neza kwawe mwami ni kwinshi. Ndakwemereye muri iri teraniro, ndakwemereye muri uno mwanya, guciriye bugufi igitare cy'amahanga. Uganire natwe, utwigishe kandi utumenyeshe. Uri Imana y'amaboko, uri Imana y'amaboko. Izina ryawe rishyirwe hejuru. Amen. Kadusome igitabo cy'Abaroma 12. Imirimo ikwiriye imibereho ya gikristo. Nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye. Kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka, ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Mwami ahabwe icyubahiro. Reka dusome Timoteyo 2 ibice 3. Ubuhenebere buteye ubwoba bwo mu minsi y'imperuka. Umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya, kuko abantu bazaba bikunda bakunda impiya, birarira, bibona, batukana, batumvira ababyeyi babo, indashima, batarabera, badakundana babo, batuzura, babeshyerana, batirinda, bagira urugomo, badakunda ibyiza, bagambana, ibyigenge, bikakaza, bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana, bafite ishusho yo kwera, ariko bahakana imbaraga zako. Abameze batyo ujye ubatera umugongo. Umwami ahabwe icyubahiro cyane. Ku bice 4 aravuga ngo ndagutongerera amaso y'Imana no mu ya Kristo Yesu, uzaciraho iteka abazima n'abapfuye, ubwo azaboneka aje kwima ingoma ye. Ubwiza abantu ijambo ry'Imana, ugire umwete mu gihe kigukwiriye no mu gihe kitagukwiriye. Uhane, uteshe, uhugure, ufite kwihangana kose no kwigisha. Kuko igihe kizaza batazihangana inyigisho nzima, ahubwo kuko amatwi yabo azaba barya, yifuza kumva ibibanezeza, bazigwiriza abigisha bahuje n'irari ryabo, kandi baziziba amatwi ngo batumve ukuri. Bazayoba bakurikiza imigani y'ibinyoma. Ariko wewe wirinde muri byose, wemere kurengana, ukore umurimo w'ubwirizabutumwa bwiza, usohoze umurimo wawe wo kugabura iby'Imana. Umwami ahimbazwe cyane. Reka dusubire mu Baroma ibice 12. Aravuga ngo imibereho ikwiriye, imirimo ikwiriye imibereho ya gikristo. Yesu ashimwe. Amen. Hari igihe abantu batekereza ko imirimo, abantu bakavuga ngo umuntu ntazajya mu ijuru kubera imirimo. Ubwo butumwa nabwo burahari, ngo ntabwo umuntu yakijijwe n'imirimo, ntabwo umuntu yizera kubera imirimo. Ariko imirimo tuba tuvuga si imirimo izana agakiza, ahubwo ni imirimo dukora iyo tumaze gukizwa, yerekana ko twizeye Uwiteka ahimbazwe, yerekana ko twizeye umwami w'abami, yerekana ko twizeye umusaraba. Iyo tumaze kwizera, iyo tumaze kwakira imbaraga zazo Yesu Kristo mu bapfuye, natwe zizura imibiri yacu, zikayizurira gukiranuka, tugatakaza ya shusho ya mbere ya kamere y'ibyaha, tukambara ishusho nshya y'ubumana ya kamere yo kwera no gukiranuka. Umwami ahimbazwe. Rero kwizera tuvuga, imirimo yo kwizera tubwiriza, ntabwo ari ukuvuga ngo umuntu aragiye atanze amafaranga bimuhesheje kwizera. Ahubwo kwizera iyo kumaze kugera mu muntu, imirimo akwiye gukoreshwa amafaranga ye ibi yo kwera no gukiranuka. Uwiteka ahabwa icyubahiro. Imirimo akwiye gukora mu buzima bwe, ni ukuvuga ngo kwizera iyo kudahinduye umuntu ngo imirimo ye ihinduke ibe myiza, ibe imirimo y'abizera,
kwa kwizera avuga ntabwo aba yakagushyikiriye, kuko uwamaze gusogongera impano y'ijambo ry'Imana ntabwo aba agifite ishusho ya yindi ya kera. Yesu ashimwe. Niyo mpamvu yavuze ngo imirimo ikwiriye imibereho ya gikristo. Rero iyo tuvuga imirimo yo kwizera tuba tuvuga imirimo y'imibereho ya gikristo, imikorere ya gikristo, ubuzima bwamaze guhinduka bwakiriye Kristo bubonekaho iyihe mirimo, ni ubuhe buzima, ni iki kigaragaza imibereho ya gikristo. Yesu ashimwe. Imibereho ya gikristo ntago bayivuga, barayiba. Ubukristo ni ukuba, ntabwo ari ukuvuga. Ni verbe être. You become that person. You change the ancient person changes to be a new creature. Mwami ahimbaze. Tuhita tuba ibyaremwe bishya, wa muntu wa kera uheneberezwa no kwifuza gushukana agashira. Noneho ya mirimo nibwo igaragara. Ntabwo ari imirimo dukora kugira ngo tuba bizera, ahubwo ni imirimo izanwa no kwizera umuntu atangira kugenderamo no gukora. Pawulo abwira Abaroma, yarababwiye ngo mu bice 8:8 ngo abari mu butware bwa kamere ntabwo bashobora kunezeza Imana. Uwiteka ahimbaze. Aravuga ngo nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye, kandi nimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya. Yesu ahimbazwe. Abantu baravuga ngo gukizwa ni mu mutima, ariko iyo bavuga ngo ntibishushanye n'ab'iki gihe, ngo ahubwo muhinduke rwose, ntabwo kwishushanya bijya bigaragara mu mutima, kuko umutima ntugaragara. Ni imirimo yo kwishushanya. Uwiteka ahimbazwe. Ni ubuzima bwo kwishushanya, ukaba mu kintu kandi utari cyo muri wowe imbere. Aleluya. Bibiliya iravuga ngo bavuga ko bazi Imana, ngo ariko imirimo bakora ikabihakana. Aravuga ngo nimwishushanye n'ab'iki gihe, mudahwanye, muhinduke rwose mugize imitima mishya, ariko kuyikorera kwanyu. Mwama ahabwa icyubahiro. Kandi nimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka, ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Iyo tumaze kutishushanya kumaze kuva muri twebwe, Mwami ahimbazwe. Kutishushanya, kwishushanya ni iki? Ni iyihe mpamvu iri igutera gukora ibyo ukora? Ni iki gituma mbwiriza? Ni iki gituma ndirimba? Ni iki gituma nigisha? Ni iki gituma njya mu ikanisa? Ni iki? Ni iyihe mpamvu? Umuntu yigeze kumbaza arambwira ati ariko kubera iki mu rusengero haba harimo abantu? Ndambwira rero mu rusengero habamo ingeri zitandukanye. Habamo abantu bakiriye Yesu umwami n'umukiza, habamo abantu bakijijwe, habamo abantu baje bashaka Imana, habamo n'abandi bantu baza ari ubuhungiro, kavuga ngo reka njye mu rusengero ngo ahari ibibazo mfite byakemuka. Hari n'abandi baza kugira ngo isi bagirire icyizere, kavuga ngo ubwo rero njya mu rusengero ngo abantu, kubera ko mu rusengero bazi yuko habamo abantu beza bameze neza, nanjye reka njye mu rusengero, reka mbe umuririmbyi, reka ngire ikintu nkora mu rusengero kugira ngo umbona hanze angirira icyizere. Niba nshaka umusore mbonye mva gusenga yangirira icyizere, akavuga ati uyu mukobwa arakijijwe arasenga. Umukobwa mbonye yavuga ati uyu musore arakijijwe arasenga. Abantu nabo baba mu rusengero bashaka icyizere hanze. Hari n'ahantu ujya gusaba akazi bakakubaza ngo usengera he. Iyo umuntu rero adafite idini, icyizere kiratakara. Abantu bamwe rero bari mu idini kugira ngo environment ibagirire icyizere. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo ntimwishushanye, ngo ahubwo muhinduke rwose mufite imitima mishya, ngo kandi imibiri yanyu muyitange ibi bitambo. Irari ry'imibiri yanyu muritange, muritakaze, kugira ngo mube ibitambo bizima bishimwa n'Imana. Iyo utaratakaza ibyifuzo byawe, iyo utaratesha agaciro feelings zawe zihabanye n'ijambo ry'Imana, ubu utaraba igitambo kizima. Yesu ahimbazwe. Njya numva abantu bavuga ngo umuntu n'umuntu, ngo igihe cyose umuntu aba umuntu.
Haleluya. Materia zonge betayavoria lesosika tebe tingwele dasayaba. Iyo tumaze kuzura umwuka w'Imana twera imbuto z'abavutse ubwa kabiri. Yesu ahimbawe. Rero igihe ukirimo uvuga ngo umuntu n'umuntu, abandi ngo kamere ntikurwa na reka, niba kamere idakurwa na reka, ubu Kristo nta kintu byaba bumaze. Ariko kamere ikurwamo n'imbaraga z'umwuka wera z'umuntu wamaze kwakira Yesu umwami n'umukiza. Arababwira ngo muhinduke rwose, ntimwishushanye n'ab'iki gihe. Pawulo yari abizi ko abantu bashobora kumukurikira ariko batarahindutse. Yari abizi ko abantu bashobora guterana ariko bakisanisha n'ab'iki gihe. Arababwira ati rero nimuhinduke rwose. Niyo mpamvu yabwiraga Timoteyo ati hazaza ibihe birushya, ubwo abantu batazaza bazanywe no kumva ijambo, ubwo abantu batazaba muri covering, muri iyi umbrella ya eglise bashaka kumenya ubwami bw'Imana, ahubwo bazaba bashaka kugira ngo isi bagirire icyizere. Bazazanwa no kwirarira. Abantu bazaba muri eglise birarira, bikunda, bakunda impiya, badakunda babo, batakigira urukundo. Umwami ahimbazwe. Ngo bazaba imitima yabo, kamere zabo, ingeso zabo ngo zizaba zibarya. Yesu ahimbazwe cyane. Aravuga ngo ndakwingize Timoteyo we, ube maso kuko abantu bazaba birarira. Iyo umuntu yishushanya egare kwirarira. Kwirarira egare kwishushanya, kubera ko iyo wirarira wisanisha n'ibyo utakora, ariko kwishushanya mwamahabwa icyubahiro. Haleluya. Ariko aravuga ngo hari imibereho ikwiriye abakristo, hari imibereho ikwiriye itorero, hari imibereho ikwiriye abantu bahindutse babaye ibyaremwe bishya. Yarababwiye Abakorinto, aravuga ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu ngo aba ari icyaremwe gishya, ngo ibyakerewe biba bihindutse. Uwiteka ahimbazwe. Bya bindi byose, kwa kuremera kose kuba guhindutse, kwa kugara kuba guhindutse, ka gasuzuguro kaba gahindutse, bwa bwibone buba bushize, birashira ngo umuntu akaba mushya, ngo wahinduriwe gukiranuka, wahinduriwe gusa n'ishusho yamuremye. Narindimo mbabwira gutaha, mbabwira ngo aho twarerewe haratandukanye, aho tuvuka ntabwo ariho twarerewe. Niyo ntambara umukristo arimo guhura nayo, agerageza kwiyambura aho yaremerewe, beka intambara. Ariko iyi ntambara turayitsinda. Pawulo yaravuze ngo intambara y'umwuka na kamere y'ibyaha, ngo ngambirira gukora ibyiza, ngo ibi bikantanga imbere, ngo ninde wankiza ko mbonye ishyano, icyiza nifuza ntabwo ari cyo mbona. Aranje aravuga ngo ariko Imana ishimwe ko izajya inkiza ku bwa Yesu Kristo. Aravuga ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Yesu ashimwe. Aduha imbaraga zo kugira gute? Gutsinda ya ntambara ya kamere. Haleluya. Kubera ko ibyo umwuka ashaka ntabwo ari byo kamere ishaka. Ibyo kamere ishaka umwuka we abyanga urunuka. Uwiteka ahimbazwe. Ngo ariko ku bwa Kristo n'umwuka twahawe nk'ingwate tuzabitsinda, tube duhindutse rwose, tutakibarwaho ibya kera, ahubwo turi umuntu mushya waremewe gukiranuka, waremewe gusa n'ishusho yamuhamagaye, uwo yatsindishije kera, uwo yatoranije kera. Umwami ahimbazwe. Ngo ndababwira umuntu wese muri mwe, mbwirijwe n'ubuntu nahawe, mwe kwifata uko mutari, ahubwo mutekereze mwitonze nk'uko Imana yagereye umuntu wese kwizera. Haleluya. Ndababwira alemoti azondaba, mwe kwifata uko mutari, ahubwo mutekereze rwose nk'uko mwagerewe ubuntu bwo kwizera. Imana yabahaye ubuntu, mwe kwifata uko mutari. Abakorinto yarababwiye ngo ubu buntu mwahawe nimuherwe ubuntu bw'Imana gupfa ubusa. Haleluya. Tonde yasekebo, ngo nimugire igisitaza mushyira imbere y'umuntu wese, ngo kuko turi abakozi bagabura ibyayo, ngo twiheshe agaciro nk'abakozi bagabura ibyayo, kugira ngo tutagira umuntu dusitaza, kugira ngo tutagira umuntu turemerera, tutagira umuntu tubera ikigusha. Hari abatoya, hari abatwigiraho, hari abatugenderaho. Aba batwigiraho rero iyo babonye kwishushanya muri twe ntibazigera biga ngo bamenye. Iyo babonye izindi ngeso, iyo babonye indi myitwarire, iyo bumvise indi mvugo, iyo uhinduye ururimi, ntibazigera bamenya.
yaravuze ngo bisa naho Imana ibingingira muri twe. Umwami ahimbazwe. Umuntu wese uko yagerewe ubuntu, umuntu wese uko yahawe ubuntu, yirinde. Uwiteka ahimbazwe cyane. Nk'uko mu mubiri umwe dufite ingingo nyinshi kandi ingingo zose zikaba zidafite umubiri umwe. Uyu mubiri, reka mbabwire ikintu umubiri usobanuye. Yesu ahimbazwe cyane. Pawulo yigeze kuvuga ngo umurimo w'Imana ngo uratukwa mu bapagani. Yesu ashimwe. Impamvu Pawulo yagiye agereranya itorero, abakristo n'umubiri, aleluya, ni uko igihe cyose damosiya votaya, iyo urugingo rukomeretse umubiri wose ugira ubusembwa. Ntago bajya bavuga ngo ukuboko ngo kwagize ubusembwa, baravuga ngo uriya muntu afite ubusembwa kuko nta rutoki afite. Baravuga ngo uriya muntu ameze gutya na gutya, kubera ko ni ukuvuga ngo umuntu wese abagize abagize ubusembwa. Reto sindaleboria, ni koko ametozi yaba, ni koko umuntu azajya mu ijuru ku giti cye. Ariko Bibiliya iravuga ngo abahagarara mu irembo bakabuza abandi kwinjira. Yesu ashimwe. Abazana ibisitaza bakagusha umwe muri aba batoya, ngo icyaruta ni ukubakorera urusyo. Azabona ishyano uzana ibisitaza. Impamvu rero Pawulo agereranya abakristo n'ingingo zikoze umubiri, aleluya, ni uko igihe cyose uri mu itorero, igihe cyose uri muri korari, igihe cyose uri mu bavugabutumwa, igihe cyose uri mu banyamasengesho, ugakora ikintu, baravuga ngo itorero riyobowe na runaka, abakobwa baho bameze gutya na gutya, akavuga ngo sinajya muri ya torero risengeramo muzirankoni, sinajya muri ya korari iyobowe na muzirankoni. Kubera iki? Ubusembwa bwabonetse. Hari urugingo rwakomeretse, hari urugingo rufite ikibazo, bituma umubiri w'umuntu wose aletonzi y'abakota. Iyo bapimye bagasanga hari amakosa utajyamo, hari akazi utakora, hari department batagushyiramo, iyo ufite urugingo rufite ikibazo. Umwami ahabwa icyubahiro. Arababwira ngo ntimwishushanye n'ab'iki gihe, mureke twisuzume, dukure ubusembwa umurimo w'Imana, dukure ubusembwa ku mibiri yacu, dukure ubusembwa. Yesu ashimwe. Ntabwo muzi yuko turi ingingo, kandi izi ngingo ngo zigize umubiri wa Kristo. Umubiri wa Kristo ari ryo torero yapfiriye mu isi. Iyo rero mbonetseho ubusembwa umubiri wose, iyo nkomeretse umubiri wose ugira ubusembwa. Uwiteka ahimbazwe. Aleluya. Umwami ashimwe. Ntabwo uru rugamba turimo rumeze nk'urugamba rusanzwe. Amen. Abantu bagiye bavuga ngo umuntu napfa ngo musimbuke ukomeze, ariko iyo umuntu apfuye, abangaba abanzi bacu batinda kuri iriya ntumbi. Yishwe n'iki? Yapfuye ryari? Apfuye ate? Ibi nibyo bibera umurimo inkomyi, nibyo bibera ivugabutumwa inkomyi. Rero birakwiye ko tumenya imibereho, imirimo ikwiriye imibereho ya gikristo. Itorero rigomba kuzuzanya, itorero rigomba kubaka ubumwe. Niba uri umuririmbyi, Uwiteka ahimbazwe, ugaca inyuma gutya, umenye ngo mu minsi mikeya worship team ukoreramo umurimo iraba yamenyekanye, kubera aho wanyuze wahuye n'abandi nabo mwajyanye. Umugaragu w'Imana aherutse kutubwira ijambo rirantangaza. Aravuga ngo ntabwo bisaba ngo bazagushinje, ngo ahubwo abo mwasangiye bazajya bavuga ngo kubera iki wansengereye. Undi avuga ati kubera iki wayinyoye. Uwo mwaryamanye avuga kubera iki twasambanye. Undi avuga ati kubera iki wanyemereye. Ntabwo bizasaba yuko n'ibitabo bibumburwa wowe uzajya ugera imbere y'imanza. Uwo mwakoranye bibi abari uvuga. Uwiteka ahimbazwe. Haleluya. Haleluya. Imirimo ikwiriye imibereho ya gikristo. Abakristo bagira uko babayeho, abakristo bagira uko bagenda, abakristo bagira uko bifata. Ndabinginze mwitandukanye n'iki gihe cy'ubuhenebere cy'abantu bashaka inyigisho zibaryoheye, abantu bashaka inyigisho zibanogeye, abantu bashaka inyigisho zijyanye n'irari ryabo, abantu bashaka inyigisho ziborohereza.
Uwiteka ahimbazwe. Abantu bashaka inyigisho zoroshya ubuzima, zidakomeza ibintu, ariko hari ahantu tujya. Umwami ahimbazwe cyane, aramubwira ngo wowe Timoteyo, abameze batyo ujye ubatera umugongo, ntukifatanye nabo, kuko yabwiye Abakorino ngo kwifatanya n'ababi konona ingeso nziza. Umwami ahabwa icyubahiro. Kwifatanya n'ababi, gukorana n'ababi konona umurimo dukora, konona umurimo ukora, konona umurimo w'Imana, izina rya Yesu rigatuka mu bapagani. Umwami ahabwa icyubahiro cyane. Ndimo soza, ndagira ngo twiyinire, twisuzume, turebe imirimo ya gikristo ukuntu imeze muri twebwe, turebe uko umuntu yagerewe ubuntu, uko abukoresha. Haleluya. Mwamahimbazwe. Rinda ikibitsonye cyawe, rinda ingabire wahawe, rinda impano yawe, yikoreshe neza. Rinda itorero. Yesu ashimwe cyane. Rinda itorero, rinda ubuhamya bwawe, rinda n'ubw'itorero, rinda n'ubw'abakozi mukorana umurimo. Yesu ashimwe, kugira ngo abantu babone aho bahungira. Ushobora kuvuga nta muntu ujya wihisha, kamere ntijya yihisha. Kamere ni umwuka, umwuka urafata urakongera, ntujya wishira. Iyo Satani akurasha gushyira ku mugaragaro. Uwiteka ahimbazwe. Itorero ry'Imana, ndagira ngo mbabwire ngo Yesu azaza. Imana ibaha umugisha kandi ikomeze kubagirira neza. Mukomeze gushaka Imana, mukomeze gusenga Imana, mukomeze kwizera Imana, kandi mwihanire kureka ubuntu bw'Imana bukomeze kubazaho cyane. Imbaraga z'Imana zibagenderere kuruta mbere. Umwuka w'Imana akomeze kururuka, ahindura imitima, akureho amashami yose adafite umumaro. Ishami ryose ritera imbuto aryaganyaho amage, kugira ngo iryere imbuto, rikure ryere imbuto nyinshi. Niko yavuze mu bice 15 bya Yohana, aravuga ngo ndi umuzabibu w'ukuri, ngo data ni nyirawo uwuhingira. Ariko muri kwa kuwuhingira, ishami ryera imbuto agenda agira gute? Ariko abanyamahage kugira ngo rishobore kwera imbuto. Rero nitukuraho aya mahage, nidukuraho ayo mashami adafite umumaro, jya wemera, kuko nibwo uzera imbuto nyinshi, nibwo uzera imbuto nzima. Imana yaduhamagariye kwera, Imana yaduhamagariye gukora imirimo myiza, Imana yaduhamagariye kugira ngo duse nayo. Yesu abaha umugisha. Urakoze mwami w'abami, urakoze gitare. Ijambo ryawe nirigira ububasha, ijambo ryawe nirigira ubutware, ijambo ryawe nirihindure, ijambo ryawe nirireme, ijambo ryawe nirizure, ijambo ryawe niryubake, risa n'imitima. Duciye bugufi kuko uri Imana ishoboye. Ndasenze mwami ngo ugenderere abantu bawe hirya no hino. Ndasenze gitare ngo uhembure umurimo, uhembure itorero, uduhe ishyaka ry'ibyiza, uduhe ishyaka ryo gukora ibyiza, uduhe ishyaka ryo gushaka mu maso hawe, uduhe ishyaka ryo kuba imbere yawe mwami w'abantu. Duciye bugufi ngo ntaba ari twe, ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro. Uri Imana yo kwizerwa, amavi yose agupfukamire, amahanga kuririmbira ishimwe. Icyubahiro ni cyawe mu izina rya Yesu.